papa yitwa Gusenga Inosa alias Kiringiti yumva batanze itangazo ati umuyango wa Kiringiti baraza kwimura umubiri we ubutware ku rwibutso numva babikoze batize banye informa batize babigira mama kandi ibyo byose ejo ibyo byose bayi banaze yuko ngendiho nasigaye kuko nabantu twavuganaga iyo nabanaga natsinze ku ishuri n'abantu banzaniyaga ibikoresho nyuma yaho mama aramagara byaye mu gitondo mu masaha 3 tsambiri arambwa ati Yves ngiye kukubwira inkuru iremereye w'umugabo kandi ufata icyemezo w'umuntu umaze gukura maze kumenya yuko bagiye kwimura umubiri wa papa wawe bagiye kutwara ku gisozi bene so nako bifuje kukubwira basigaye si bakwifuje ariko wowe b'umugabo uze no tubaje no kumenya ayo mahirwe yo kutonya umubiri wa papa urumva ko mu myaka yashize yose ngiye bambwiraga yuko abo ngabo twaburanaga bose iyo nababazaga ati papa ari hehe bamujugunye hehe bakambwira ati imodoka zaramutwaye na utuzawe yajugunywe kumbi we yarashyinguye iremerano yiciwe hari hari imitungo ya papa bamushyingwa mu rugo rugo imitungo myinshi bari barayigurishije ngiye nabwo nagiye mu rwanda ngiye kuri gahunda z'imitungo kuko iyo nza kujya ari kuri gahunda y'imitungo nayikora nabitangiye kera nko mu 2009 2010 mu gihe cy'inyigo gacaca aho papa yarari bahoraga bahamagara mamatizana umwana agira uruhare ku mitungo ya se imitungo ya se abavukani na se barimo kwigurisha mama akavuga ati no ngiye ngurana esprit ngurana umwuka w'ubati ngiye ngomba kwitunga ngomba kuzibeshaho nabwo na papa ibintu yarabitaye ariko kuri iyo tariki ya 16/2014 dusoza icyunamo mama yabimbwiye bimbera shock imbere gikomere kumva umuntu aguhisha umubiri wa papa wawe kandi twa ko ari data wanyu naraje ngenza kuguherekeza numvaga ko nanyije gushyingwa data nibaza n'icyatumye babimisha nageze aho umubiri wa papa wari uri imihango yarimo kubera magira ameze nk'umuntu waje guhurura nago abantu banyakiriye nk'umwana wa papa wa Gusenga Inosa ahubwo abantu bangiye inzara ngire emosiyo ubwo nayimagaze kuri seke ngiye kumureba umubiri wa papa ubitwa Kisante Job no mushikiwe ubitwa ari we tante baraza bansanga amagaze kuri seke nambwa ati uru wahehe umva ni ngiye bari bufite emosiyo nyinshi bari baraho bose n'abantu babaturanye babo bashitse bari baje ngiye cyari kimuze n'uko umubiri wa data barambwa ati rero wowe igirayo nabwo urimo gutwica gahunda imbere kindi gikomere shaka gushwana mama ashyira ku Rwanda ambwira ati Yves nyuruhereza wubaha umubiri wa papa sidushwane kuri serikeye ukuri kuzajya kumenyekana bayifata bijyana muri polisi polisi irankuru cyane kijyaye cyo CID iranshakisha ngirweho naho nafungwa kuri icyo kintu ariko nyuma yaho kubera ubutabera ukuri kwaje kugaragara ko ibimenyetso byanjye atari imimbano uko inzego zabitanze byose zatanze akide droit zemeza ko ibyo bintu ari ibyo bayitanze ibwo urubanza none rurangiye rwa penal rw'imana byaha barahindukiye bajya kumuvunya bafata urubanza rwose nabatsinzemo barugira ngo nakarengane umuvunyi ni urubanza rwirukanse kumuvunyi sinazi n'icyari kiri inyuma ku rwagira mu mayo de semaine ukwikije n'izindi manza nabo zimara icyo gihe hakurwagize uri rukanga binera ubwoba ndabata abantu sinzi icyo bibiri inyuma ariko nkomeza guhagarara kigabo ndarwana umuvunyi yemeza yuko habaye makarengane bashingiye kubavuga ati ADN barahoze bayisaba ako bakayisaba ibikorwa hagati yanjye nabo ngabo basigaye kuri papa anjye nka yanga kubera ko nago nayangira gukuna bavuga ati ngiye na kinyimezo ko bavukana papa kandi ngiye nabo nsaba ngo bambere umubyeyi umubyeyi wanjye niwe nashaka ko niyandika banyandikaho umuvunyi yemeza karengane bijya muri cour supreme nuko mwayibonye bize cour supreme urubanza rubaba ruranje kuba urukiko basaba ADN nuko bari barabisabye kumuvunyi kuri ngiyewe nembwira ukiko yuko ADN sinyishimiye kuko nuko nshinyagurira icyo ni cyambere cyakabiri nabwo nifuza kongera kubona umubiri wa papa njya kumushinyaguraho aruhukiye ariko kuko byari mu rwego rwo gutanga ubutabera no mu rwego rwo kugira ngo ukuri kugihagaragara ADN yaremejwe tujya ku rwibutso seneje ifasha ubutabera kugira ngo babone icyemezo cyo kujya ku rwibutso gufata sample tujya kuri ku rwibutso rwa gisozi tujya gufatayo ADN byari bigoranye byari ikintu gikomeye kibaye cya gatatu kuri njyewe bari baranyimye gushyingura bari baranyimye kubona umubiri wa papa bari barawumishe tugeze ku rwibutso umunsi wa mirongo twashe kubona seke kuko ntabwo byari byoroshye twabibonye ku munsi wa kabiri yewe abari nabo banayigaragaza bumva kuko ni nabo banashyinguye data mu bayiranje kuyigaragaza laboratoire yaje urwego rwari ruje gufata utubimangingo bya baje gufata sample ku mubiri wa papa baza gufata bafataho sample natwe baradufata batujyana muri labo bafataho ama examen nana bashimiye uko batanze ubutabire banatanze no kubashyiza kuri hagaragara
nyuma yaho urubanza ibisubizo byo biza kugarukuza bisanga ngewe na papa muje nawe 99% bice hafi 100% basanga uwitwa accident job witwaga yuko ari murumuna wa papa ari we wamakanaga cyane nawe dusanga nacyo duhuje ku kigero cya 97 dusanga uwo witwa nyirabarira Jacqueline nabwo ari murumuna we ngewe nabyo nari nzi ako ngewe nakuze ubu nimufata nkaho ari murumuna papa akwezo manza zose none uko uri kwageze kujya nahagabe no binyeka ko te na murumuna papa nubu nimurikije uburyo yamakanaga nubwo yanyishinyagwe nkajya kongera kubona ishusho y'umubiri wa papa nta byahise byinigagaza uko batanavukana koko ubundi wanyihakanaga nawe witwa nyabari ya Jacqueline nawe nasanze ahubwo ari we ari mitante nagiye kuri umukino wanabyita masenge nsanga we duhuje 99% hafi 100% nawe urumva ko mfitanye isano nawe undi wundi wa kabiri usigaye witwa ni Mariya kuko nabwo bamupimye kuko ari mu Bubiligi nabo ngabo urukiko rwari rwategetse bisubizo bizanirwa urukiko tujya mu kigo tubonye tubigiraho comment dutangaho wese ibitekerezo uruhande rwa sabya deni barongera barabihakana bavuga ko ibyo bisubizo batabyizeye iki n'iki ako byari mu buryo bwo kugira ngo bwa defense niko nabyitwa nabyita mu rukiko ko babonaga none kuri kugiye hagagara bari barifuje nyuma yaho urubanza rwaje ufatwa imyanzuro basoma basoma ko nsinze ngomba kwandika kuri papa kandi najya n'uhare ku mitungo ya data ariko byagiye kuri njye nabyishimiye ko nubwo byari bimbabaje ko ntabwo byari byoroshye kongera kugiye kujya guhagarara hejuru mu bira papa ibyo byose gutekereza abantu bakwihakanaga imyaka 25 ngaho nagize igihe nkajya mbura nawe ngiye sinjye njya kwibuka natinya no kujya kwibukiraho papa avuka i Nyanza uko iyo najyagayo abantu bandiraga inzara dore umuhungu wa Kingiti ariko abo bose wabegera muze mu mbere abatamamya reka bakakujugunyira kure ariko nyuma yaho kuvuga ukuri kugeza ahagaragara byaranshimishije ariko we nambabaza kubona abantu barataye ubumuntu bigize umuntu akwihakana ari amaso yawe nk'uwo nguwo masenge wanjye unyihakana abana be ni babyera banjye ariko ubu ngubu namujyamo mbara kuri papa kuko ni nacyo kintu kiri cyankomekeje kindi ntabwo mbara yuko papa yansigiye abavandimwe kuko abavandimwe yansigiye ntabwo banyifuje ariko kubw'imana n'ubutabera bw'igihugu numva ko nabonye ukuri ukuri kwagiye ahagaragara